Wundi ubwoko bwawe bugarure, n'abasore ubagarure, Uwiteka, n'abagabo bataye ingo zabo ndi kubakuregera, Uwiteka Nyiringabo. Ni Satani wabiteye, kuko ntabwo ari bo, ariko ndakwinginze ngo ubagarure baze bubake. Ndakwinginze ngo wubakire ku rutare nk'urwo wubakiyeho Petero. Nurangiza kuwubakira, Uwiteka, ubahe urukundo, bambike igikundiro n'abagore babo, Uwiteka Nyiringabo, ubakundisha imiryango yabo, kuko uri umukozi w'umuhanga. Hari benshi babyaye ariko ntabacibuka n'abana yuko bababyaye, Uwiteka Nyiringabo, babonye bamaze gutabara apfa. Ni cya kindi kirimo ba basore bashaka abagore b'umutima, ariko akaba amahitamo bwarabuze. Icyo kibaya ni cya kindi kirimo abarushe n'abaremerewe, ni cya kindi kirimo imfubyi n'abapfakazi, ni cya kindi kirimo ba bandi bari gutaka, bari kurira, babuze n'uwabatabara. Rero aho ngaho ntibanyumve, ibi ni Uwiteka, ntabwo ari Nyiramugisha. Nyiramugisha asaba amagufa nari nzi ahari. Oya. Wapi. Yes, turabasuhuje cyane. Amahoro y'Imana abane namwe. Imana ikomeze kubahereza umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Nk'ibisanzwe muri kumwe na Mutimana Jean Claude. Ndabararikira gukurikira ibiganiro kuri Mutimana Official, ariko reka manze mvuga aka kantu: abantu batakoze subscribe kuri Mutimana Official, abantu batasharingaga ibiganiro, abantu batarebaga ngo ibiganiro bakirangiza, abantu mutatwandikiraga muri comment kandi nimero zihari, rwose murahemukaga, ni ukuri kw'Imana. Kandi ni ukuri Imana yiteguye kuza kugira neza buri muntu wese ukurikiraga Mutimana Official. Uko nsa byonyine, ni ukuri kw'Imana, reba, irebe nawe, witegereze isura yanjye, nurangiza uhite ukora subscribe, share na comment. Ikindi, ukurikirana abatumirwa bose dufite, kubera ko hari icyo Imana yongeye guhisha muri twebwe, kandi iki kintu tuje kukibahishurira. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu. Ntubyibagirwe, ubikora n'umutima mwiza. Ntabwo njya mbicisha irungu, mba nafashe urugendo nkajya kureba abakozi b'Imana. Uyu munsi ndi kumwe n'umuvugabutumwa wacu, ajya akunda kumbwira ijambo rivuga ngo umurwaza mu kigeragezo yarabonetse, kandi agakunda kuvuga ngo yego, ibindi arabyivugira. Patricia niwe turi kumwe, muhaye ikaze. Murakoze. Mbere yo kubabwiriza, mbese mwaramutse? Mwaramutse neza. Mbese bukeye neza? Ni amahoro pe. Imana ishimwe. Yego, umeze ute? Meze neza nanjye, ndi mu bo yarinze muri iki gitondo, niyo mpamvu nishimye cyane. Ni ukuri uyu munsi tutariki 23, niba ntibeshye, n'enye. Yego, haranyukije ni 24, nari nkwiyeho umunsi umwe. Ni ukuri Imana yaturinze, yaturamukije amahoro. Yakoze cyane. Hano se ko mbona hari izuba ryinshi, amazi muri kuyakura he? Amazi dufite ago Uwiteka yaduhaye, ntabwo yakwemera ko duhura n'imyuma. Cyangwa kujya kuvoma ikiyaga cya hafi muri Uganda. Amazi y'ubuzima busanzwe niyo tuyakura, ariko Ndi kwivugira ayo mu mutima asanzwe. turayafite. Ayo mu mwuka yo Asanzwe. turayageraho, ndabizi. Byawe aba ari mu mwuka cyane. Ayo mu buzima busanzwe ntabwo ari gukunda kugenda kubera izuba. Yagiye, n'ubu ngubu ayo kunywa turi kuyabona bitugoye. Yego. Ariko yagiye cyane, munyarukira hariya hakurya cya hafi. Cyane rwose, ni mu baturanyi, twese turi bamwe ku bw'Imana. Yego. Yego. Mana ishimwe, reka ngusabe kugira ngo dusengere, kugira ngo Imana ize kubana natwe muri iki kiganiro. Tutiragije Imana, twe dushobora kwivugira ibyacu ntibigire icyo bimarira abantu, ariko twiragije Imana ikaza, twe tukayibera mikoro, ahubwo ibyo ishaka kubwira abantu ikabitunyuzamo, sibyo byaba byiza? Byaba byiza cyane. Yego, karibu n'isengesho. Hari abiringiye abantu barabahemukira, ndetse babahanze amaso babakoze isoni. Wowe ntujya uhemuka kandi ntukoze isoni. Habwa ikuzo, Mana yanjye, kuko urabikwiriye. Aleluya. Amena. Ushobora kwibaza ngo mbese ko bamubwiye ngo ashyireho isengesho akabanza indirimbo? Hari impamvu, buriya hari impamvu bihabaye. Kandi rata mbere yo gusenga n'ubundi hari byinshi tuba turegera Imana, tuba tuyishima, tunayiregera. Twebwe dushinganaga nayo urubanza, kuko abana b'abantu bo barangije kuduhemukira, ntabwo dukeneye kuburana nabo ukundi. Ni ukuri. Ahubwo twebwe turi kubwira Ishoboye byose rata ngo izi bireme nonaha. Tugiye gusenga Imana. Imana umbabarire, waba uvuga Ikinyarwanda, waba uvuga Igifaransa, ibyo rwose njye ntabwo ndi kubireba, ahubwo tugiye guhamagara Imana. Imanura umwuka n'umuriro, umva, yiyerekane ititaye ngo mbese uteye utititaye ngo usute. Ahubwo rata imanuke yiyubahishe mu byawe, nanjye yiyubahishe mu byanjye. Hari benshi badukurikiye, rata nabo hari ibyabo yakwiyubahishamo. Hari abatagira telefone bo kuba bareba ikiganiro, hari mbese n'abarushe n'abaremerewe babuze aho kubibwira, ariko njye nzanwe no kubakomeza no kubahumuriza. Muri iki gitondo ukurure Imana, nanjye nyikurure. Muri iki gitondo wiboneho ubutabazi, kuko nanjye narangije kubwibonaho. Ni ukuri. Tugiye gusenga Imana y'amahoro, tugiye gusenga imbabare gutabara izindutse. Imana y'amahoro tugiye gusenga imenye ibyawe, kuko weho warabimenyera hatubura icyo kubikorera. Ariko tuje kuyibwira ngo ice inzira. Ni ukuri. Imana y'amahoro yo wabwera hati ukayibwira, hakaba hari n'ibyifuzo warambiwe kuyibwira, ndetse ukaba wararangije no kureba yuko bitasubizwa. Uyu munsi nje kukubwira rata ngo ije kuzura n'ibyapfuye, bije kuzuka. Amen. Uyu munsi nje kukubwira ngo nibyo wibagiwe yije kubikwibutsa, kuko ari Imana. Uyu munsi nje kukubwira ngo n'ibyarangije kubitangiza, kuko ushoboye byose. Haleluya. Icyo usabwa ni ukwizera, icyo usabwa ni ugukomera, icyo usabwa ni ukwiringira nk'umwami n'umukiza wawe, kuko nicyo gikomeye. Ni ukuri. Numara kuzuza ibyo byose maze kukubwira, ugiye kuyibona. Ugiye kuyibona igenda, ugiye kuyibona iwawe, uyibone mu miryango, uyibone ku bana, n'abakwanze bagiye kugukunda. Ni ukuri. Ariko wamvugira ngo amen? Amen. Wamvugira ngo amen ko uri kubyumva Amen. kandi akaba warangije kubikurura? Amen, amen. Ko muri iki gitondo aricyo cyanzanye. Amen. Umbabarire rwose, umbabarire. Hari benshi bakunze kunyibwira ati: "Nyiramugisha, turagukunda," ariko nanjye nje kukubwira ngo ndabakunda. Ngiye kubabwira ngo ndabakunda, kuko rata iyo mba mbanga nari kubatekerezaho naba, ariko rata nje kukubwira ngo ishyire mu maboko y'Uwiteka gutabare. Ni ukuri. Ese ko wishize mu maboko y'abana b'abantu bakakwihakana, wanagirana nabo n'impapuro ndetse mukandika, bakakwirengagiza, bakakwereka yuko nta byigeze kuhaba, ko bakwambuye kandi warabagujije ubagiriye neza, bakaguhindura nk'igicucu, nk'ikigoryi kidafite icyo kiri gukora, wakwiragiza Imana muri iki gitondo ikakwishuriza, bakakwishura? Ni ukuri. Ese ko wabuze akazi bitewe n'umwana w'umuntu, kaho udepoje hose usanga yabyitambitsemo, wowe ugasenga Imana ngo igutabare, we agasenga Imana ngo ibyawe bizimize? Uyu munsi ariko turabibohoza. Mu izina rya Ukomere. Yesu. Ukomere, wongere ukomere. Haleluya. Nje kuguhumuriza ngo nawe wabuze ibyiringiro bigaruke. Hari umuririmbyi umfasha aravugaga ngo haracyari ibyiringiro yuko igiti cyatemwa kikongera kigashibuka, maze kikera imbuto zitoshe. Uyu munsi nawe ugiye kwibonaho imbuto zutari usanzwe wibonaho. Amen. Kandi uyu munsi amateka agiye guhinduka. Ni ukuri. Kandi burya ntabwo ari ejo. Wagubonye ejo umunsi gwakuzengereje, ndetse na n'isaha ushobora kuba uri kurira, ariko nje kukubwira ngo ihanagure. Ni ukuri. Tugiye gusenga Imana. Mana yacu, wowe waturinze, niyo mpamvu turi kukuvuga. Ni ukuri wakoze bukeye turi bazima. Mwami w'amahoro, wowe wera kandi akaba ukiranuka, imfubyi n'abapfakazi bari imbere yawe nyir'ibihe, ntabwo bagira kivugirwa, ntabagira kirengera. Niyo mpamvu imbere ya byose manza kuba gushyira imbere ngo ubarengere kandi ubabere umubyeyi. Ndi imbere yawe Uwiteka, hari abafite amadeni ganze kubavaho, hari abafite ibibazo byanze kurangira. Uyu munsi nje kukubwira ngo birangize, kuko uri umukozi w'umuhanga. Ntabwo tuzagukorera twambaye ibirenge, nta tuzagukorera turi mu bushumeri, oya Yesu Kirisito, ntabwo tuzagukorera turira. Ahubwo muri iki gitondo nje kukubwira ngo ngwino usetse ubwoko bwawe, usetse insandaguze, ngwino ubunezeze. Uwiteka Nyiringabo, babuze umunezero, babura amahoro. Uwiteka Nyiringabo, mu mago biri kwanga, ku kazi biri kwanga, mu mago Uwiteka, mu bana umwana ntabwo acyumvikana n'umubyeyi, ndetse n'umubyeyi ntabwo acyumvikana na nyina, umugore ntabwo acyumvikana n'umugabo, ndetse n'umugabo ntabwo acyumvikana n'umugore. Ayo Uwiteka, niyo mpamvu mbikuregeye muri iki gitondo ngo mu byo waje kurangiza n'ibyo ubishireho iherezo. Niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo ukomeze kwitamurura ku bibazo bya buri umwe wese. Mwami w'amahoro, hari abakobwa bategereje ngo ububakire. Uwiteka. Uwiteka Nyiringabo, wabaserukira, Mwami, bakakubona, ukabaserukira izuba riri kuva, Uwiteka, ukabazanira inshuti z'umugisha kandi zifatika. Hari n'abasore bakurindiriye, Uwiteka, n'abo ngabo bakeneye inshuti zifatika. Uwiteka, baha abagore b'umutima. Nurangiza kubaremera igikwiriye, Uwiteka Nyiringabo, wubakira urugo rw'amahoro n'ituze n'umunezero. Uwiteka Nyiringabo, hari n'abubatse ariko iyi saha akaba bageze muri divorce. Uwiteka, uri kumva birakomeye. Nibyo naje kukuregera, ni kukubwira ngo ugende wubake. Uwiteka, ijambo ryarambwiye ngo uzasana n'ahasenyutse. Uwiteka Nyiringabo, ngo utumye buri hantu hose ngo ugende usane. Ntabwo nkubwiye, ntabwo nitaye muri Amerika, nimba ari muri Amerika uri kubireba, kandi nimba ari mu Rwanda uri kubireba, nimba ari muri Afurika uri kubireba, mu majyepfo no mu majyaruguru uri kubireba. Ahubwo ni kukubwira ngo ibyapfuye byose bizure, kuko uri umukozi w'umuhanga. Ni ukuri. Muri iki gitondo c'umugisha hari abarwayi bari kongera imyuka, Nyiringabo. Uwiteka Nyiringabo, Imana, bageze muri tegereza, ndetse arategereza yamaze kubarambirwa. Uwiteka Nyiringabo, iyo ukibona umuganga akitegereza umurwayi, yamara kumureba akavuga ngo mumureke, byarangiye, ni kukubwira ngo nabo bari kubona byarangiye. Genda ubitangize, genda ushiremo umwuka bavuge, genda, Uwiteka Nyiringabo, bakozeho ikiganza cyawe, ni ukuri bazuke batsimbuke. Genda wigaragaze mu bitaro bya Butaro, Uwiteka. Ni ukuri, Uwiteka, ugere ku barwaye kanseri ubabera Imana. Uwiteka Nyiringabo, nta ndwara udakiza. Uwiteka Nyiringabo, hari abarwaye imivuduko zimaze kubazengereza, abo bose bagutumye ngo ugende ubabere Imana. Uwiteka, hari abarwaye n'indwara batejwe n'ibibazo, hari abarwaye indwara z'ibikomere. Amadeni ni igikomere, Uwiteka, guhemukirwa ni igikomere, ariko aho hose ndagutumye ngo ugende ukoreye igifatika kandi gikwiriye. Uwiteka Nyiringabo, nkweretse abantu bari gushakishiriza mu gihugu cy'Ubuganda. Ni wowe upakaza kandi ni wowe wishura, ni wowe wishuriza. Uwiteka Nyiringabo, hari benshi bambuwe, abo bose mbagutumyeho kugira ngo ugende witwe Imana. Reka ube mu ruhande rwabo kuko uri umukozi w'umuhanga. Aleluya! Reka ugende uganze, utegeke muri byose. Uwiteka Nyiringabo, Imana, ubahayishe, ubapfunyikire, ubaronyeshe, ubahaze ibyiza, ubahaze neza, izina ryawe rihimbazwe. Hari abakora akazi ko muri leta, abo nabo wagenda ukababungabungira ubuzima, abo wabambika igikundiro kuko uri umukozi w'umuhanga, wabagaburira, ni ukuri, ukabahaza ikibyibushye, izina ryawe rigahabwa icubahiro. Uwiteka Nyiringabo, hari n'ababuze icyo gukora, hari abize barangiza na kaminuza ariko iyi saha baricaye. Hari uko wabigenza ukabahindurira amateka, hari uko wabigenza ukabaremera igifatika, hari uko wabigenza ukabafatisha akazi k'umugisha, hari uko wabigenza ukagira ibyo uhagurutse bakicara. Uwiteka, ndakwinginze, ntawe wagutegereje ngo akubure, nta n'uwagutekeye, Uwiteka, ngo umwime amaso cyangwa umwereke yuko udahari. Niyo mpamvu nkwinginze, gitare cy'amahanga, kugira ngo abo bose babere Imana, izina ryawe rihimbazwe. Njyewe gusengaga nakubwiraga ngo ukomeze kurindira u Rwanda, nakubwiraga ngo na perezida, guhera kuri perezida kugeza ku w'isibo, ndetse kugera no ku muturage utuye u Rwanda. Reka, Mwami w'amahoro, ukomeze kutubungabungira ubuzima, uduhe amahoro. Uwiteka, Abafilisitiya ubakubite, ubababaze. Uwiteka Nyiringabo, Imana, uje urakumira ibi byose bitaratugeraho, witwa Imana, uduhaze ineza yawe n'amahoro, izina ryawe rihimbazwe. Niyo mpamvu mboneyeho gusengera n'abatumva Ikinyarwanda. Uwiteka, kucyumva nta n'icyo bivuze nk'icyo kugira ngo ukore igitangaza. Abo bose bagendera ukore igitangaza. Numara kubakorera igitangaza, Uwiteka, witwa Imana mu ruhande rwabo, ubahagarare, ubarwanirire kandi ubarengere. Ijambo ryarambwiye ngo, Uwiteka, ngo burana n'abamburanya, ngo rwana n'abandwanya. Ibiri kurwanya ubwoko bwawe ni byinshi, ibiri kubaburanya ni byinshi, hari n'abafite imanza. Abo bose genda ubaburanire, Mwami. Tanga abavoka bavuye mu ijuru, tanga marayika ushinzwe kuburanira bwoko bwawe. Uwiteka Nyiringabo, buri umwe wese atabarukana intsinzi, izina ryawe rihimbazwe. Manura ibendera ry'ubutsinzi, manura ibendera ry'ubutabazi, ube mu ruhande rwacu, igiti cy'inganzamarumbo, utubere umutaka, utwugamishe, kuko ibyatunyagira ni byinshi, uri kubireba. Uwiteka Nyiringabo, hari ababuraye, hari n'ababwiriwe. Uwiteka, abo bose bategereje mani ivuye mu ijuru, reka ubamanurire, kuko urera kandi urakiranuka. Uwiteka Nyiringabo, buri umwe wese haza kwifuza kwe, kandi buri umwe wese umugenderere. Uwiteka, nakubwiraga ngo, Uwiteka Nyiringabo, iyi saha ni ukuri imfubyi n'abapfakazi babuze uwabavugira, babuze kirengera, Uwiteka Nyiringabo, ndetse bari gusuzugurwa bikomeye. Niyo mpamvu nkwinginze ngo babere Imana kandi ube mu ruhande rwabo. Uwiteka Nyiringabo, bubeje kukuregera za karande zo mu miryango, hari benshi zagize imbata. Uwiteka, niyo mpamvu nkwinginze ngo ugende aho uri karande iri hose, Uwiteka, usase ihema ryawe, utwike, urimbure, umanure ukuboko kwawe, ni ukuri. Witwa Imana mu ruhande rwose, izina ryawe rihabwa icubahiro. Uri Imana nyamana, uri umukozi w'umuhanga. Iyo urambuye ukuboko ntawe uguhina, iyo utegetse ntawe ugusubiramo, iyo uvuze ijambo uravugaga bose bagaceceka, iyo uhagaze bose baricaraga, Uwiteka. Niyo mpamvu nkwinginze, Uwiteka, ngo ugire ibyo wicaza ku buzima bwacu, ugire ibyo ukura ku buzima bwacu, ugire ibyo usenya, ugire n'ibyo wubaka, kuko uri umukozi w'umuhanga. Ushimwe kandi ushirwe hejuru. Nagusengaga muri iki gitondo ngo abadukurikiye bose, ni ukuri, Uwiteka, buri umwe wese umukorere igitangaza, kandi buri umwe wese umuhe igifatika, buri umwe wese umusubirize icyifuzo afite. Abafite bibiri n'abafite bitatu, ibyo byose ubizi kundusha, n'abafite kimwe. Icyo tugusaba ni uko udusubiza uyu Witeka. Ntabwo turi kukubwira ngo uvuge, ahubwo turi kukubwira ngo ukore. Igihe ni iki ngo ukore, kuko Mwami w'amahoro, abantu bamaze kurira, abandi barashavuye. Kirisito, ni wowe wabarengera ukababera Imana, ni wowe waba mu ruhande rwabo, ni wowe wakwitamurura bundi bushasha. Twarakubonye, ongera ugaruke, kuko uri umukozi w'umuhanga. Mwami w'amahoro, mu bihe bishize twarakubonye. Niyo mpamvu nkwinginze ngo hari ababuze urubyaro, ndasenze mu izina rya Yesu ngo ubahekeshe nk'uko wibutse Hana. Uwiteka Nyiringabo, yambaye udukweto ngo kuko Umwami Imana azanabara, nabo baratwambaye. Reka ubatabare, Mwami w'amahoro, reka ubaserukire ku manywa, kuko uri umukozi w'umuhanga. Reka witamure nk'uko witamuriye kuri Sara. Uwiteka Nyiringabo, ntabwo ukangwa biracitse, reka ubarengere. N'abarwayi itamure nk'uko witamuriye kuri Lazaro. Hari abapfuye, ubazure, kuko uri Imana. Itamure, Uwiteka, ku bakobwa nk'uko witamuriye kuri Esiteri, ubabere Imana. Itamure ku bagabo nk'uko witamuriye kuri Daniyeli na Yosefu, nabo ubabere Imana, mukozi w'umuhanga. Uwiteka Nyiringabo, wishurira umugore w'umupfakazi, n'abapfakazi bishurira amafaranga, baragukeneye, ndetse n'abatari bo, Uwiteka, bafite amadeni, abo bose baguhanze amaso. Reka buri umwe wese umwiyereke. Turi mu minsi iruhije umugenzi kandi igoranye, ariko turakwinginze ngo utwambike imbaraga, uturinde kugusara isarura rije, uturinde imyuma, kuko uri umukozi w'umuhanga, uturinde kuva mu masezerano kandi igihe cyo gusubizwa kigeze. Ahubwo turakwinginze ngo udukomereze amaboko, uduhaze imbaraga zivuye mu ijuru, ingabo zawe zo mu ijuru zitugote impande zose. Uwiteka Nyiringabo, wagoswe nawe ntabwo ahungabana, kandi Uwiteka Nyiringabo Imana, ufashwe nawe nta n'ubwo wamurekura, kandi nta n'ibyamuvogera byaza. Niyo mpamvu nkwinginze ngo ukomeze kuturinda, Mwami w'amahoro, ukomeze kutubera ku rugamba, n'abari ku murimo wawe bose ukomeze kubashyigikira, kuko uri umukozi w'umuhanga. Giti cy'inganzamarumbu, ukomeze kuduhaza imbaraga, ukomeze kuducanira, ukomeze kuduha amasabona, kuko uri umukozi w'umuhanga. Uwiteka Nyiringabo, turebera aho tutareba, witamurura, izina ryawe rishimwe. Nasengaga ndi kukubwira ngo na konkuru dukomeze kumutabara. Nakubwiraga ngo uko agenda mu byawe, nawe genda mu bye. Uwiteka Nyiringabo, nakubwiraga ngo Uwiteka, ubwo abyuka mu gitondo akabyutswa n'ibyawe, nawe zinduka mu museke umutabare. Nukuri Imana. Mutabara uzindutse, kuko uri umukozi w'umuhanga. Mubere ku rugamba, Uwiteka Nyiringabo. Abagabo bose turabagushinganishije ngo bahe kukofi, kuko byanze. Iyo imifuka ubona zapfumutse, Uwiteka, nibyo nabyo urabirebaga, niyo mpamvu mbikuregeye. Uwiteka Nyiringabo, umugabo udafite amafaranga iwe mu rugo biba biri kwanga, ariko ndakubwiye ngo abo bose ubaremere igikwiriye. Buri umwe wese wagusenze umusubize, kandi n'utari wagusenga umwereke inzira yawe, umuyobore. Uwiteka Nyiringabo, hari abana b'abakobwa basigaye bakeza mu kabari, bakarara mu kabari batabuze icyo kurya, ababyeyi babo bahari bahagaze. Ababyeyi bishwe n'agahinda, uri kubireba. Ababyeyi bari kurara bararira, bwaca bakihanagura, ariko bikanga. Ariko aho hose mpagutumye ngo ugende ubakureho, witwa Imana. Bari abakobwa bakuvugira, bari abakobwa bahanura, bavuga ubutumwa, bari abakobwa barimo abaririmbyi. Uwiteka Nyiringabo, mbagutumyeho kugira ngo ugende uhuruze, uhuruze. Nurangiza guhuruza, Uwiteka, ugire ibyo ubuze amahoro. Uwiteka Nyiringabo, ugire ibyo usenya ku buzima bwabo. Dore ubusambanyi bubagize imbata nyir'ibihe. Uwiteka we, ndagutumye, ndagutumye, genda ugere i Kigali, genda ugere mu gihugu cy'Ubuganda na Tanzania n'Uburundi na Kongo, gera mu gihugu cy'u Rwanda. Uwiteka, Uwiteka Nyiringabo, gera muri Amerika no muri Afurika. Mwami w'amahoro, icacu ubusambanyi ni ukuri ugihirike kigwe hasi, kite kuzongera kubyuka ukundi. Ubwoko bwawe bugarure, n'abasore ubagarure, Uwiteka, n'abagabo bataye ingo zabo ndi kubakuregera. Uwiteka Nyiringabo, ni Satani wabiteye, kuko ntabwo ari bo. Ariko ndakwinginze ngo ubagarure baze bubake. Ndakwinginze ngo wubakire ku rutare nk'urwo wubakiyeho Petero. Nurangiza kuwubakira, Uwiteka, ubahe urukundo, bambike igikundiro n'abagore babo. Uwiteka Nyiringabo, ubakundisha imiryango yabo, kuko uri umukozi w'umuhanga. Hari benshi babyaye ariko ntabacibuka n'abana yuko bababyaye. Uwiteka Nyiringabo, babonye bamaze gutabarwa, Uwiteka, bibagirwa imiryango. Babonye bamaze gutabarwa, bibagirwa abagore bo baburaye bari kumwe. Babonye bamaze gutabarwa, bibagirwa ko abagore babo bakenyeye igitenge kimwe kikabasaziraho. Ariko Mwami, babuze amahoro. Nurangiza kubabuza amahoro, wubake. Nurangiza kubaka, Uwiteka, ukushutse wese umusige. Ndakuregeye ngo umusige. Uwambaye ubusa ni ukuri mwambike. Uwabuze ibyo kurya mugaburire, muhe ibyo kurya bihagije. Abesi warasenze, aravuga ngo: "Uwiteka, gicamuka mu mugisha w'uburyo bwose, ngukanyagurira imbago." Ngo warangiza ngo: "Uwiteka, ngukanyagurira imbago, ngukandinda n'ibyago ntibimbabaze." Uwiteka Nyiringabo, ibyo byose turabigusabye kuko uri umukozi w'umuhanga utanga ku buntu, nta mafaranga usaba, si amashiringi, si n'amadolari, nta na kimwe uba ukeneye. Wowe utanga ku buntu. Niyo mpamvu nkwinginze, wowe utanga ku buntu, kugira ngo wagurire imbaga ababyeyi, wagurire imbaga abagabo. Uwiteka Nyiringabo, twagure mu buryo bw'umubiri no mu mwuka. Uwiteka Nyiringabo, ukomeze kwitegekera, kandi Uwiteka Nyiringabo, wivugire kuko uri umukozi w'umuhanga. Nagusabaga bike ngo ibyinshi ubona bidukwiriye ubiduhere ubuntu kandi ubiduhere kwiyubahisha. Byose mbigusabye ku bwa Yesu Kirisiti Umwami wacu, wabambwe rimwe nta bwa kabiri. Kandi mbigusabye nizeye kuri Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Gusabye nizeye kuri Imana igira ibyo yimura ikagira n'ibyo ihagarika. Hari n'amadosiye wagira muri gereza ukubura. Uwiteka Nyiringabo, Imana, hari abo waburanira abazira ukuri. Ni ukuri abo bose bababarira ubagarukeho, kandi n'abazire ni ukuri ibyo batakoze, abo bose baburanira, buri umwe wese mubereka urugamba. Izina ryawe rihimbazwe. Urakoze ko utwumvishije kandi kuri Imana ije kwitamurura muri byose. Urakoze ko umanura ubutabazi bwawe ku bwoko bwawe. Urakoze ko hari n'ibyo uje kurema ku buzima bwacu. Urakoze yuko hari ibyo uhagaritse ku mago gacu. Uwiteka, yazenguruke karindwi, arega inkike zeriko ziriduka kuko zimaze kuturembya. Uwiteka Nyiringabo, Imana, dufatire mu gikari, dufatire ku muryango, dufatire kuri za toilette zacu. Uwiteka Nyiringabo, hose uhakandagire, uhakandagire, hagire ibyo utsikamira. Uwiteka Nyiringabo, dutabare kandi umanukire kuturengera. Kandi Uwiteka Nyiringabo, urubyiruko, Mwami w'amahoro, urwambike imbaraga kuko tugeze mu minsi urije umugenzi kandi igoranye. Mwami w'amahoro, ndetse na buri umwe wese abone imbaraga zawe kandi abone gutabara kwawe. Ni mu izina rya Yesu, amena. Amen. Imana iguha umugisha. Nta cyiciro na kimwe wibagiwe utasengeye. Ntacibagirwa Imana se. iguhe Arega baba bamahaje. Ni ukuri baba pe. bamahaje. Ni kimwe n'uko bazatabarwa nanjye ngaseka mbese mbe ibi ntinongere kubivuga. Ni ukuri. Kandi Imana iguhe ubutabazi umugisha. turabukeneye. Yego, wadutegurire ijambo. Uyu munsi nabateguriye ijambo riri muri Ezekiyeli, ibice ni 37. Turahera ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo wa 14. Yego, reka dusome mu izina rya Yesu. Yego. Iyerekwa ry'amagufa yumye. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufa. Anzengurukana aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Maze arambaza ati: "Mwana w'umuntu, mbese aya magufa yabasha gusubira kubaho?" Ndamusubiza nti: "Mwami Uwiteka, ni wowe ubizi." Arongera arambwira ati: "Hanurira aya magufa maze uyabwire uti: 'Yemwe mwa magufa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufa ngo: Dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho. Ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama kandi mbatwikirize uruhu, mbashyiremo umwuka mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka.' Nuko mpanura uko nategetswe. Ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufa araterana, igufa risanga irindi ryaryo." Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Maze arambwira ati: "Hanurira umuyaga, uhanure, mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti: 'Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Uturuke mu birere bine, wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.'" Nuko mpanura uko nategetswe, uko yantegetse, maze umwuka uyinjiramo, nuko ibaho, irahagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane. Maze arambwira ati: "Mwana w'umuntu, aya magufa ni ay'ab'inzu ya Isirayeli yose. Dore baravuga bati: 'Amagufa yacu arumye kandi ibyiringiro byacu biraheze, twaciwe burundu.' Nuko rero hanura ubabwira uti: 'Uku niko Uwiteka avuga ngo: Dore ngiye gukingura ibituro byanyu, mbibakuremo, mwa bwoko bwanjye mwe, nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli. Muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze gukingura ibituro byanyu nkabibakuramo, mwa bwoko bwanjye mwe, kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, mubone kubaho. Nzabashyira mu gihugu cyanyu bwite, mumenye yuko ari njye Uwiteka wabivuze kandi mbikomeje. Niko Uwiteka avuga. Amen." Amena. Amen. Ubu se warangije kubyumva? Cyane. Umuhanga yahise yisanga mu ciciro iki. Cyane. Umurongo uri kutubwira ngo ukuboko k'Uwiteka kwangezeho, ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa. Icyo kibaya ni cya kindi kirimo abantu bishwe n'amadeni garembeje, ganze kuvaho. Ni cya kindi kirimo abarwayi b'uburwayi bwanze gukira. Ni cya kindi kirimo abantu bagiriwe amahirwe yo gushaka ariko ntibabone urubyaro, bikanga. Ni cya kindi kirimo ba bakobwa bakeneye kubaka ariko akaba byaranze, bagera no ku munsi w'ubukwe bugapfa. Ni cya kindi kirimo ba basore bashaka abagore b'umutima ariko akaba amahitamo garabuze. Icyo kibaya ni cya kindi kirimo abarushe n'abaremerewe. Ni cya kindi kirimo imfubyi n'abapfakazi. Ni cya kindi kirimo ba bandi bari gutaka, bari kurira, babuze n'uwabatabara. Rero aho ngaho ntibanyumve, ibi ni Uwiteka, ntabwo ari Nyiramugisha. Nyiramugisha asaba amagufa nari nzi ahari. Oya. Wapi. Umurongo wa kabiri nga nzengurukana aho yayakikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya, kandi yari yarumye rwose. Nanjye naje gusanga mbona yarumye pe. Mbona yarumye. Iyo ubona umuntu mwakundanye yarangiza akaguta mu nzu akagenda, iyo ubona umwana wizeraga yarangiza akajya arara mu kabare bugaca, kandi wari uzi ngo Imana imuguha ari umwana w'umugisha, si yumye se? Yanzengurukije abona ko ari ngombwa, ariko utega amatwi, hari ubutabazi. Umurongo wa gatatu ngo: maze arambaza ati: "Mwana w'umuntu, mbese aya magufa yabasha gusubira kubaho?" Ndamusubiza nti: "Mwami Uwiteka, ni wowe ubizi." Aha arambajije ngo mbese ngo amadeni yakongera kwishurwa, ngo mbese ibibazo byahava, mbese abagabo bataye ingo zabo bagaruka, mbese abagore bataye abagabo babo bagaruka, mbese abakobwa bashatse gushaka ariko bikanga byakunda, mbese abasore bashaka abagabo b'umugisha byakunda, mbese abantu bacuruza bagahomba aho bakongera kunguka. Ari kumbaza ngo mbese nk'ababyeyi babuze urubyaro bakongera bagaheka mu mugongo. Ariko mwumve mukomeye, hari ubutabazi. Ni ukuri. Nanjye ndamubwiye ngo Uwiteka ni wowe ubizi, ibyabagirira umumaro niyo ibizi, njyewe nta kintu mbiziho. Ni ukuri. Niyo mpamvu ndi kubwira Imana rata ngo igire icyo ikora. Igire icyo ikora. Njye irambajije, ariko nanjye rata ndayibwiye mwebwe munkurikiye, ndi kuyibwira ngo ni mwebwe mubizi. Kubera yuko ari bo, ariyo ibizi n'abamarayika bayo. Reka rata imanuke yibasubize, kuko ari umukozi w'umuhanga. Ni ukuri. Reka imanuke yitamurure. Ese wowe uri kudukurikira, ushaka ngo ivuge, ushaka ngo ikore? Ushaka Ibyo ngo bibiri. ikore. Ushaka ngo ikore? Nanjye ndi kuyibwira ngo ngwino ukorere abantu rwose, wibakereza. Ni ukuri. Nitebuka nitinde, kubera yuko twararize tubura uwaduhoza, turahomba tubura uwadukura mu bihombo. Ndetse na n'iyi saha kuba turi kuvuga gutyo, hari n'abo yarangije kugirira neza, bari kubona ineza yayo rata. Ni ukuri. Ariko nabo ibyo bihe babiziho. Si babiziho si? Ariko muhumure, hari ubutabazi. Ni ukuri. Umurongo wa kane urongera uravuga ngo: "Arongera arambwira ati: 'Hanurira aya magufa, maze uyabwire uti: Yemwe mwa magufa mwe yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka.'" Ese muri kuryumva iryo jambo ry'Uwiteka? Ese kuzi neza ko wumye rwose? Njyewe ndabizi, nje narumye. Nje ndi kwemera ko ndi amagufa yumye. Nawe mera nurangiza kwemera wumvire ijambo ry'Uwiteka. Umurongo wa gatanu ngo: "Uku niko Umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo: Dore ngiye kubashyiraho umwuka ngo mubeho." Uhite wumva ko ubayeho mu izina rya Yesu. Amen. Uhite wumva ko ibigeragezo wari ufite bidakwiriye kuguhitana, ahubwo rata kwari ukugira ngo nawe uzagire icyo uvuga imbere y'Imana. Amen. Ese iyo itabinkorera, none nje ubu mba ndi imbere yanyu? Wapi. Nababwira ngo iki? Ariko impamvu mvuga aya magambo rata ni uko hari ibyo yaremye kandi iracabirema. Imana ishimwe. Amen. Nawe wumve ko wakiriye kubaho, yewe uri mu bitaro urembye, yewe ufite uburwayi bwuzi neza ko butazakira, ndetse warangije no kwiyaturiraho urupfu, ariko wumve ngo hari ibyo Imana itangije. Amen. Kandi wumve ngo hari ibyo iremye ku buzima bwawe. Wowe uri mu bushomeri bwanze kuvaho, wumve ko akazi karemye nonaha. Amen. Sitanze kubaho si? Yego. Umurongo ukurikiyeho wa gatandatu: "Ngiye kubateraho kandi mbatwikirize uruhu, mbashireho umwuka, mubone kubaho, mumenye yuko ndi Uwiteka." Amen. Igiye kutwishuriza, nirangiza rati duhe n'akazi, duhe n'ababose bahemba neza, idutwikireho uruhu, kuko twebwe rata gari amagufa ganapfuye, ntari n'amagufa mazima, gari garapfuye, gari garapfuye, kuko rata ico kibaye ugiye kwisanga nyamara wakwibona uri kuburara abandi bari kumena ifiriti mu ngurube, ntiwakwibonamo. Mbese wari byari byakuyobeye, ibibazo byakubanye byinshi, divorce zamaze gusohora, ntiwakwibona kuri muri icyo kibaha. Ariko uyu munsi turabihagarikisha mu izina rya Yesu. Amen. Umuyaga ubikubita, ibyaba bizanye byose ubikubitire, ubitware muri serwakira. Njye nkunda umuyaga wa serwakira. Ushobora kwibaza ngo ni ukubera icyo ubikunda. Urazaga n'ivumbi ukaritwara, nta n'ikintu cyasiga. Uri kunyumva nawe wumve yuko ibyo byose byabikugarije Imana ibitwariye ako kanya, kubiteye muri serwakira, kandi irabibabaje. Amen. Niba wari uzi neza ngo hari derire yagutwariye umugabo, ukaba uzi neza yuko kumugarura bizakugora, ukaba wararangije no kuyakira, ukavuga ati: "Ubwo niko Imana yabyemeye." Ntabwo ariko yabyemeye, ahubwo rata uyu munsi hari iciremye kandi nawe urakibona. Imana ishimwe. Amen. Umurongo wa karindwi ngo: "Nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isi itigita, amagufa araterana, igufa risanga irindi ryaryo." Amena. Amen. Igufa risanze irindi ryaryo pe. Sinababwiye ngo burya ntabwo ari ejo? Uyu munsi ushobora kurarurira, ariko bwaca impundu zikavuga. Ni ukuri. Uyu munsi ushobora gusuzugurwa, ariko rata bwacu bakakubwira ati: "Bose none nta kazi." Bwacu bakakubwira ati: "Ariko mabuja, ntawampa ibyo kurya, ariko uzambabarira ubahe." Uzambabarira ubahe. Nuri kugusaba akazi, utazamusubiza inyuma, uzambabarira ukamuhe mu izina rya Yesu. Amen. Utazareba ngo yaransuzuguye, ngo none njyewe nanjye ndarakaye. Oya, Imana dukorera ntabwo ishaka abarakara, Imana dukorera ntabwo ishaka ababika inzika. Nimba hari n'uwo utari wababarira, mubabarire kugira ngo ugirirwe neza. Ni ukuri. Niba hari n'uwo mufitanye ikibazo, gikuremo kugira ngo ugirirwe neza. Niba hari icyaha cyakubayeho nk'akarande, iyo karande turayitwitse, ntikikuveho kugira ngo Imana ikugirire neza. Amen. Umurongo wawo wa munani ngo: "Nuko nitegereje mbona imitsi iyafasheho, maze inyama ziyameraho, byoroswa uruhu, ariko nta mwuka wari ubirimo." Ni hahandi wari warahirimbiye ubuhirimbiri bukuri nabi, ndavuga ubukene. Ariko akabiha isaha ubonye amafaranga. Ni hahandi wari warabuze urubyaro, rata akaba utwite. Ariko rata, ni hahandi umugabo yari ari kukwanga, ariko akaba Imana hari uko ibigenje. Ariko ni hahandi umugore yari asigaye arakureba nabi, ariko akaba hari uko ibigenza, ikaba ikuyeho igitsure. Ni hahandi wari usigaye urireba nawe ukavuga ati: "Si ubumana nkanje ndinde se wandemeye kwicara ndarira?" Umukobwa akireba akavuga ati: "Siko ndi mwiza mana, ni iki gitera ibi byose? Nabuze n'uwankunda." Umusore akireba ati: "Siko mfite n'akazi mana, bipfira he?" Ariko nagiraga ngo aho bipfira niho Imana ije. Amen. Ije kwinjira muri teri. Yirebaga igiti, umwana w'umuntu we yakwirebera mu matabi, ariko irikiraga ikaja mu mizi. Kavuga ati: "Mbese niki kiri gutera igiti kuma?" Ikabanza yareba ako gasimba kari kuruma izo mizi, ikakavanamo, ubundi ubuzima bwawe bugakomeza. Kandi maze kugakuramo se, urumva wakongera ukuma? Mutohagire rwose, kuko ni Uwiteka. Haleluya. Erega nanjye muri kubona ejo bundi bizahinduka. Cyane. Bizahinduka, mfite ibyiringiro. Ni ukuri. Ariko nyine ngo umwuka nta wari urimo. Ni hahandi Imana iguha amafaranga arahata, ariko ubwenge ntabwo wari wagira. Si bibaho? Yego. Ni hahandi Imana ikubakira urugo rata, ariko ntumenye ngo umuntu ni umuntu. Warangiza ukagenda uravuga ngo: "Nyiramugisha we," ngo: "Ndababaye," ngo: "Noneho naraye no mu gishusha," ngo: "Naraye no mu bihinga." Kandi ntiwibuke ko nshobora kuba njewe maze no hanze icyumweru cyose, kandi weho waharaye rimwe. Aho ngaho nta bwenge uba wakabonye. Ni hahandi ugira amadeni aho kubwira Imana, ukagenda urataka, kandi ugatakira n'umuntu utaraguha n'igiceri c'icumi byibuze ngo akwishurire, ahubwo akagenda aravuga ngo ka Nyiramugisha ngo karagahitana, ngo amadeni ngo arakica, ngo noneho ibyo kigize ngo turebe ko karongera kubaho. Komerera mu Mwami, wongere ukomerere mu Mwami. Naje kukubwira ngo ibibazo ufite byose biture Yesu, niwe ushoboye. Ni ukuri. Muri ibyo yararimbye ngo: "Nizatureka ngo twandagare, izaturamisha ineza yayo itarondoreka." Amen. Niba uzi neza ko Imana itazakureka ngo wandagare, ni ukubera icyo ushaka ngo ibibazo byawe bimenwe n'umwana w'umuntu ntacyo ashoboye? Niba uzi neza ko utegereje ubutabazi, ko wibitseho nzayimana, iyi saha hari abadukurikiye babwiye ngo: "Nzakugirira neza," ngo: "Nzagutabara," ndetse hari n'abo yarangije kubisohoza. Ariko rata, abo bitari yabisohoza, bamwe batangiye kuva mu masezerano nta mpamvu, ngo Imana iratinze, ngo yaturarambiwe, ngo aho twasengeye, ngo na konkurude, ngo nashaka bivemo. Oya, ntibabigumemo. Ariko urabivamo uri kuja Ntaho. Twebwe Imana twahamagariwe gukorera Imana, kuko twabonye umwana w'umuntu yanadushuma. Ariko twebwe rata, ni kukubwira ngo umva, dukore akazi dushiritse ubute, Ni ukuri. kuko ibihembo biraje. Haleluya. Kandi biraje, tugiye kubifata. Amen. Kandi n'abadukurikiye, udukurikiye harimo neza wese, ingororano z'abihanganye zirahari. Nimba uzi neza ko ingororano z'uwihanganye zihari, kandi akaba usaba amafaranga ntusaba ubwenge, uri hehe? Ko ushaka ngo Imana ikubakire kandi ugifite abantu wanze kubabarira, bite byawe? Niyo umuntu akubabaje, aba akubabaje kugira ngo umenye ubwenge. Hari umukobwa ukundana n'umusore, yarangiza akamuhemukira, yarangiza akibona yuko nta wundi muntu bazakundana, yarangiza akibona akumva yiyanze n'ababyeyi be, ndetse bakamukura no kuri mituweli. Hari abantu barangije gusezerera, umubyeyi akakubwira ati: "Rwose njye ndaguciye mu muryango, ntukiri umwana wanje, ahubwo weho andagara urebe iyo ugana." Ariko ibyo byose ndi kukubwira ngo biregere Imana, wibibwire inshuti zawe, kuko zakwishima hejuru. Nawe wibaze, zishobora kugutekereza ati: "Si umwana w'umusore nawe ni uwo kugira ngo akurwe kuri mituweli?" Umwana w'umukobwa ni ukwifata nabi. Ariko nagiraga ngo nkubwire ko atari ukwifata nabi, ryari ishuri, kandi nyuma y'aho uzambikwa rata, kandi uhabwe na degree, uzahabwa na diporome ikwemeza yuko rwose ishuri wari uri kwiga urirangije. Ushobora no gutaka ukiri mu wa mbere, cyangwa ugataka urenda gusoza kaminuza iyo ugeze kure. Ahubwo wowe ndi kukubwira ngo komera. Niba uzi neza ko ako gasura ari ukubera Imana, k'abandi bajaga kwiyahura kubera ko babuze inzoga ya 300, ati: "Njye ubwo buzima sindabushobora," akabaho bibayemo imyaka 5, urenda kurambirwa umaze imyaka 5, kandi wenda umwaka wa gatandatu wenda gutabarwa. Ariko conclude, uje urababwira ati: "Mwihangane, mukomere." Uje urabakomeza, mfashe kubakomeza. Kwihangana Siko kazi bitera dukora. kunesha cyane. Bitera kunesha. Guhumuriza abantu. Bitera kunesha. Niba uzi neza ko bitera kunesha, ubu umuntu ashobora kuba yaburanje muzi ngo naburayo ntatinya kuvuga Imana. Yemwe, sinabitinya n'ubu Bibiliya sinyifashe. Utagira ngo ni uko ntafite ibiri ku Mana. Biri ku Mana, ahubwo bwira Imana ngo: "Mana, nabarutabare na Nyiramugisha." Twese duseka insandaguze, conclude. Kandi tuzaseka. Ni ukuri. Kandi igihe kiraje. Kandi ababirimo neza ngo iraje, ntizaceceka. Nigera no mu mugeruzi ngo izaceceka se? Oya. Abavuze ko Nyiramugisha ari we kibazo, bakavuga ko ari we ubayeho nabi, bakavuga ko ari we uterwa n'amadeni n'inzara, bakavuga ko no mu rugo rwe habuze amahoro, nibo bazavuga ko asigaye arakundana n'umugabo we, nibo bazavuga ko ibyo kurya byabonetse. Ndetse jewe nzaje ndabwira na moto ariyo ibivana mu mujyi binzanire. Ugira se ngo nje naje guhahira hariya mu Kidaho? Reka reka, nje sinahahira mu Kidaho. Yesu apfa kuba yategetse. Apfa kuba yakibirinduye. Njewe nimara kubona ncice hejuru, bizaba bikemutse. Twagiye rero. Njewe nkunda abantu cyane, niyo mpamvu nisanzura cyane, nta yindi mpamvu rwose. Mutavuga ngo mbese umubyeyi ngo igihe yavugiye ndi kuvuga Imana, nje sinzareka kuyivuga, kuko niba naratatse umwana w'umuntu akabirinduka akampemukira, none se ubundi nzakomeza kumutaka ngo amarire iki? Reka. Ntacyo. Taka Imana. Umurongo wawo wa cyenda ukavuga ngo: "Maze ngo arambwira ati: 'Hanura umuyaga, uhanure, mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti: Uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo: Uturuke mu birere bine, wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho.'" Iyo myuka ariko mwa bantu mwe mwafashwa nje kubona arangije kugabana. Haleluya. Ngo iyo myuka ngo ituruke impande enye zose z'isi. Mbese ko uri kumva uri mu mpande enye zose z'isi, uwo mwuka urawubura? Uje ukivanga mu byawe ntibyakwemera. Kuhigaga abandi, ngo hari indirimbo ngo uhinga nk'abandi bikera ukarumbya, wafumbira nk'abandi bikanga bikuma. Conclude. Icyange Ibyo bintu umuntu usubiziho gitera ni ukuri. agahinda. Niba uhinga nk'abandi bikera ukarumbya, akabuga umunsi umwuka, umuyaga ugiye guturuka impande enye zose z'isi ugahuhamo, uri kugira ngo ntihari ubutabazi si? Ni ukuri. Uratabarwa bikomere cyangwa byorohe. Nubwo bamaze kugufataho ijambo, ibyo byagufashe ijambo, Imana ije kubifataho ijambo. Nubwo bagushizeho icangiro, ije kukwambika igikundiro kandi bizemera. Amen. Kandi bazanabyivugira. Amen. Abamanitse amatangazo nibo bayamanuye. Imana y'amahoro nihimbazwe. Ese wowe dukurikiye, uri kubyumva? Iyo ushobora kwibaza ati: "Bayamanura bate?" Barayamanuye, kuko no kuyamanika bajanye utababwiye, ariko no kuyamanura nturarinda wababwira. Baraja kuyamanura kubera itegeko ry'Imana. Yesu we yageze ku murwayi rata yari arembye, yari umusore w'ikirenge. None arangije amugeze, aravuga ati: "Njewe wapi, ngiye gukoresha ku itegeko." Nawe Imana ibikore ku itegeko. Amen. Ko yamubwiye ngo abyuke, nawe ibyawe bibyutse mu izina rya Yesu. Umurongo wawe ukurikiyeho, ka twihute cyane, ngo: "Nuko mpanura uko nategetswe, maze umwuka unyinjiramo, nuko ibi ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yiremamo inteko nyinshi cyane." Byose bitumiranyeho, bigiye kurema inteko iwawe. Ibyiza byose byuzi, ibyo wakeneye ukabura, biraje. Imana ishimwe. Umurongo wawo wa 11 ngo: "Maze arambwira ati: 'Mwana w'umuntu, ayo magufwa ni iy'ab'inzu ya Isiraheli yose. Dore baravuga bati: Amagufwa yacu arumye, kandi ibyiringiro byacu biraheze, twaciwe burundu.'" Ntabwo waciye burundu, Imana iracagufiteho umugambi. Ngo nuko ngo rero hanura ubabwire uti: 'Uku niko Umwami w'Uwiteka avuga ngo: Dore ngiye gukingura ibituro byanyu mbibakuremo, mwa bwoko bwanjye mwe, nzabagarura mu gihugu cya Isiraheli. Muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze gukingura ibituro byanyu, nzabibakuramo mwa bwoko bwanjye mwe, kandi nzabashyira." Nzabashyiramo umwuka wanjye mubone kubaho. Nzabashyira mu gihugu cyanyu bwite, mumenye yuko ari njye Uwiteka wabivuze kandi mbikomeje, niko Uwiteka avuga. Ni ukuri agiye kubikora. Amen. Umuntu wese uri kubyumva yumve ko amukuye mu gituro cy'ubukene, Amen. yumve ko amukuye mu gituro cy'uburwayi, yumve ko amukuye mu gituro cy'igisuzuguriro, yumve ko amukuye mu gituro cy'icyangiro, yumve rata ko n'ibyanze gukorwa byose Imana yacu ibikoze. Amen. Ni njyewe wabibabwiraga ijambo ry'Imana, babwira ubutumwa bw'Imana, kubera ko njye nibyo bimbeshejeho. Ni njyewe wababwiraga yuko Imana ifite ubutabazi, ni njyewe wababwiraga yuko ukuboko kwayo kurambuye ntawe guhinaga. Kandi ndabakunda cyane mwebwe mudukurikiye, kandi nazanwe no kubahumuriza uyu munsi wumvemo ubutabazi bw'Imana. Imana y'amahoro ibane namwe. Murakoze, mwakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana, mukozi w'Imana Nyiramugisha Patricia. Imana iguha umugisha. Uwakenera Tuwusangire. kumuvugisha yamuhamagara kuri 07896408 Ariyo yanjye. 71, niyo. Ni 078 96 40 871. Siyo sinarimvuze? Yego. Nagiraga ngo nyisubirire mareke. Tajyaga nibeshye. Ahantu Sawa. bakanyiburira rwose ngo twisengere Imana. Yego, sawa. Ibiganiro byacu nakagaruka. Reka dusoreze ahangaha. Imana amahoro ibahe umugisha. Imana.